Buriya baravuga ngo a mother, iyo ufite abahungu, be a strong one, ku buryo cyangwa se wubake ibigwi cyangwa ube umunyabigwi, ku buryo nabo bazamenya icyo bazashaka mu bo bazashaka. Ba umumama w'umunyabigwi ku buryo n'abana bawe, ubwo n'ab'abahungu, kamere ko b'abahungu ko ari bo kugeza ubu mfite, bazamenya icyo bashaka mu bo bazashaka. Of course bagashaka nabo umunyabigwi. Umunyabigwi simvuga, ntabwo mvuga njye, mfite ukwanjye ndimo kubaka ibyanjye. Nabo icyo gihe cyabo bazaba bafite abubatsi, uburyo bazabubakamo ibigwi muri season yabo. Ku mumama, ku mukobwa rero, Ashaje disi. Tugendera ku kabando. Ku mukobwa rero ho, ba role model wiwe. Umukobwa. W'umukobwa. Iyo nza kuba mfite uw'umukobwa nawe, ngomba kumubera role model. Who knows, wenda Imana irambwiye ngo iramuguhaye. Wenda n'ejo bundi nabata. Imana imbwiye ko imuguhaye mu izina Ndamwakiriye mu rya izina Yesu. rya Yesu. Haleluya. Amina. Hey. Haleluya.